Hari ukuntu phone yawe iyo ukoresha internet, urimo urasearchinga ibintu kuri Google Chrome cyangwa se Opera Mini, uri gusearchinga ibintu kuri internet, ubona irimo kugenda gakeya. Nimba phone yawe rero iyo ushyizemo connection ushaka gusearchinga ibintu ukabona iri kugenda gake, kamwereke uburyo ki wayongerera umuvuduko ikajya igenda yihuta. Mbere ko dutangira, kanda subscribe, liking ino video, umbwire ikindi kintu nakwigisha muri comment, nze tukirebe muri video ikurikiraho. Bigenda bite rero? Ngwino aho usearchingira kuri phone yawe, nimba ari Google Chrome cyangwa se Opera Mini. Nuhagera uhita ukanda kuri tuno tudomo dutatu two mu nguni, ujye kuri setting. Nugera kuri setting, uramanuka hano hasi ujye ahanditse privacy and security. Nugera kuri privacy and security, urazamura ujya hano kuri preload pages. Wowe urasanga hari kuri no preloading, uhita ushyira kuri standard preloading.